Amahoro y'Imana kuri wowe ukomeje kudutega amatwi ndetse unatureba, tuguhaye ikaze muri uyu mwanya. Kora subscribe kuri YouTube channel yacu, kuri ako kabuto kanditseho subscribe k'umutuku, uzajya ubona ibintu byinshi bigiye bitandukanye tuzatugenda dukomeza kugenda tukugezaho, cyangwa se twatangiye kugenda tukugezaho. Bizajya bikuryohera cyane kuri wowe umukunzi wacu, aho uri hirya no hino ku isi, abari hirya no hino ku isi. Turabasuje kandi tukubwira ati kanda subscribe. Uyu munsi nk'uko amaze kubibona kuri titre y'inkuru cyangwa se ku mutwe w'inkuru, turaganira ku bintu bitanu byagufasha kwiga Bibiliya, igitabo cya Bibiliya. Bibiliya ni iki? Ubundi Bibiliya ni kusanyirizo ry'ibitabo cyangwa se bibliotheque. Ni umuzingo w'ibitabo bigera kuri 66. Ni ibitabo rero birimo amagambo y'Imana, ni ibitabo byagiye byandikwa mu bihe bigiye bitandukanye. Hari amanama amwe menshi cyane yagiye ashyiraho Bibiliya, ibitabo bimwe na bimwe. Bamwe bati ibi bitabo tubikuremo, abandi bati tubishyiremo, bakagenda babirekeramo. Ni inama nyinshi cyane zagiye zikorwa, ariko ikiriho n'amagambo y'Imana yagiye ihumekera mu bagaragu bayo mu bihe bitandukanye, mu buryo bwinshi cyane. Tuzagenda tubigarukaho, turebe izo nama zagendaga ziba, zabaga zigamije iki, ese hari impact zagiye zigira kuri Bibiliya, hari ingaruka byagiye bigira ku basomyi ba Bibiliya cyangwa se kubizera muri rusange. Munsi rero turarebera hamwe ibintu bigera kuri bitanu. Ikaze mu kiganiro ngendi Isa Noel Kanijabo. Hanyuma icyo nakubwira, ikintu cya mbere kizagufasha kwiga Bibiliya muri rusange, ikintu cya mbere ni ugusenga, ugasaba Imana ikakuyobora muri Bibiliya. Bibiliya nubwira ubukomeye, ni amagambo y'Imana. Imana izagufasha rero, uzasenga Imana uyisabe ikumurikire kusoma Bibiliya, gukundishe Bibiliya, iguhishurire Bibiliya. Kuko Bibiliya abantu benshi cyane baravuga dusome Bibiliya, dukunde Bibiliya, ariko rimwe na rimwe Imana niyo igusobanura Bibiliya. Ijambo ry'Imana aravuga ngo nzabamenyesha amagambo y'ubu buhanuzi. Mu yandi magambo, Bibiliya uruhare runini urwigishwa n'Imana mu kuyimenya Bibiliya, cyangwa se ukayigishwa n'umuntu wahishuriwe Bibiliya. Bibiliya birenze inyuguti, birenze ibitabo, birenze kubumbura Malaki, Yesaya, Matayo, Luka, ibyahishuwe n'ibindi bitabo bitandukanye bigize Bibiliya, ahubwo ni umwuka uri inyuma y'icyo gitabo, ni umwuka wihishe inyuma y'izo nyuguti. Ikintu cya mbere rero ugomba gusenga, gusaba Imana, icyo ngicyo tuzakibona cyane tugera mu gusenga. Ariko icyo nakubwira cyo ni uko ugomba ikintu cya mbere gusenga usaba Imana kukuyobora igihe ugiye gusoma Bibiliya, cyangwa se kuri wowe ushaka gutangira kumenya Bibiliya cyangwa se gusoma Bibiliya. Uzasenga Imana uyisaba kugira ngo ikumurikire, ibashe kuguhishurira ubwo bwiru bwayo. Uko usoma Bibiliya ni kuzajya urushaho gusenga, usoma usenga, biba byiza cyane. Kuko uzasanga ari abantu benshi cyane bagiye basoma Bibiliya ariko ntibasenge, bakanamenya n'imirongo myinshi cyane, bikakubera inyuguti, bikakubera kumenya ya mirongo ushobora gutsindisha abantu cyangwa se kudefanda mu bintu runaka, ariko rimwe na rimwe nta mwuka w'Imana ubirimo. Ni byiza rero ko usoma Bibiliya ariko ugasenga, ibyo bintu bizagufasha. Ni ikintu cya mbere. Icya kabiri, hera ku isezerano rishya. Impamvu ugomba guhera ku isezerano rishya ni ingenzi cyane, kuko isezerano rishya rizagufasha kumva cyane isezerano rya kera. Ni byiza isezerano rya kera niryo uzarisoma, ariko n'isezerano rishya urisome. Isezerano rishya ni ryo ugomba guheraho, kuko ni igitwikuruzo cy'isezerano rya kera. Bizajya bigufasha rero, bigufasha kwihuta gukura cyane mu mwuka cyangwa se mu gukura muri Bibiliya. Iyo uhereye ku isezerano rishya, bizagufasha kurushaho kwirukanka cyangwa se kurushaho kugera ku rwego rwiza, mu gihe isezerano rya kera naryo uzaryamo. Isezerano rishya rihera ku gitabo cya Matayo, bizagufasha, rigaherutswa n'igitabo cy'ibyahishuwe. Uzasangamo ibitabo bitanu byanditswe n'umugaragu w'Imana witwa Yohana, intumwa ya Yesu Kristo, umwe muri babandi 12. Yanditsemo ibitabo bitanu mu isezerano rishya, bizagufasha nabyo ugiye ubisomamo muri iryo sezerano rishya. Harimo igitabo cya Yohana cyangwa se ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana. Harimo urwandiko rwa mbere rwa Yohana, harimo urwandiko rwa kabiri rwa Yohana, harimo n'urwandiko rwa gatatu rwa Yohana, ndetse hakaza n'igitabo
cy'ibyahishuwe. Ni ukuvuga inzandiko eshatu za Yohana, ukongeraho ubutumwa bwiza, ukongeraho ndetse n'ibyahishuriwe Yohani. Abantu benshi baravuga ngo ni ibyahishuwe, ariko si ibyahishuwe, kuko ni ibyahishuriwe Yohani. Kuko hari abantu benshi cyane bagiye bahishurirwa ibintu bigiye bitandukanye, ariko n'igitabo cy'ibyahishuriwe Yohani cyo uzagisangamo mu isezerano rishya. Uzasangamo ubundi butumwa bwiza bwanditswe n'abandi bantu batandukanye. Hari ubwanditswe na Mariko, hari ubwanditswe na Matayo, hari ubwanditswe na Luka, ndetse hari n'ubwanditswe na Yohana. Nari maze kubwira, uzasangamo ibitabo bigera hafi 13 bya Paulo, ugende ubireba bitandukanye. Uzasangamo inzandiko nyinshi cyane za urwandiko rwa Yuda, usangamo igitabo cy'Abaheburayo, uzatangamo n'inzandiko nyinshi cyane uzagenda ubonamo ahangaha mu isezerano rishya, kandi zarushaho kukubaka cyane mu buryo bw'umwuka. Ikintu cya gatatu rero, gira gahunda ihoraho. Kugira gahunda ihoraho bizakuryohera cyane, bizagufasha mu kumenya gusoma Bibiliya ndetse no kurushaho kuyikunda. Ugomba kugira gahunda ihoraho, ukavuga ati nimugoroba nimba ngiye kuryama ndasoma hahandi nari nagereje, niho ndibuze gukomereza. Bizakuryohera cyane. Cyangwa se mu gitondo mbere yo kujya ku kazi, mu gitondo mbere yo kongira icyo nkora cyose, reka mfate iminota 5-10 some Bibiliya, somaho nari nagereje. Birumvikana muri bya bitabo, ntabwo ugomba gusoma utaragurika usimbuka, ahubwo fata igitabo kimwe ugisome kandi ugerageze kucyumva. Nimba usomye igice cya mbere cy'igitabo wenda runaka, gerageza kucyumva, usaba umwuka w'Imana agushoboze kucyumva, ubundi ugisengeremo. Kugisengeramo rero bizagufasha, icyo gicurangije ugisengeremo, usaba Imana irusheho kukigusobanurira, kuko muri ibyo usomye ibyo ngibyo harimo ubuzima, harimo ubusabane Imana, harimo ubutumwa Imana iba yakugeneye kugira ngo uganire nayo binyuze mu ijambo ryayo. Gira gahunda ihoraho rero, uvuga ati nimba mu cyumweru ngomba kuba narangije iki gitabo, ugomba kuba wakirangije. Ubyibuke aho uri mu kazi, ugende ubitekerezaho, aho uri muri gahunda zitandukanye ushyiremo alarm, cyangwa se alarm ikwibutse igihe runaka ugomba gusoma igitabo cyawe. Bizagufasha rero gusoma icyo gitabo. Ikindi ugerageze gushaka amakuru yacyo kuri internet, si igitabo cyanditswe nande, yaragamije iki, cyerekeranye n'iki. Ibyo byose kuri message Imana ishaka gutanga muri icyo gitabo binyuze mu mugaragu wawe wanditse icyo gitabo. Uzita cyane kuri le message, izagufasha cyane ubwo butumwa bukubiye muri icyo gitabo. Cya kane twihuse, kizagufasha gusoma cyangwa se kizagufasha kwiga Bibiliya. Iga ingingo ku ngingo. Ushobora kuvuga uti munsi wenda ndashaka kwiga ku byerekeranye no kwizera, ukajya kuri internet cyangwa se ukabaza undi muntu akagufasha kumenya ibyerekeranye no kwizera, ugashaka ese kwizera ni iki, Bibiliya ibivugaho iki. Ibyo byose bizagenda bigufasha cyane. Wige ingingo ku ngingo. Nimba ugiye kwiga ku ijambo ry'Imana, imbaraga z'ijambo ry'Imana, ushake muri Bibiliya ahantu hagiye havuga ku ijambo ry'Imana, ugende uhashaka mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Hari imbuga zitandukanye, hari www.bibiliya.com, ushobora kujya kuri urwo rubuga ukagenda usacinga cyangwa se ushaka. Ibyo bizagufasha. Iyo yari ingingo ya kane, izagufasha iga ingingo ku ngingo. Ibyo bizagufasha cyane kwiga ingingo ku ngingo nk'ikintu cya kane. Hanyuma icya gatanu, egera abandi bagufashe. Ushobora kwegera abandi bakagufasha mu rwego rwo kurushaho kumenya no kwiga Bibiliya. Ukareba uwo musengana, umushumba wawe, pasteri wawe, ese ibi bintu wansobanurira ko ari ikintu ari kumva aha, akagusobanurira muri icyo gice. Ahangaha Ezekiya byari byerekeranye n'iki, ibi bintu bimuvugwaho, ese ahangaha umuhanuzi runaka we yari arimo aravuga kuki, ese iki gitabo gitandukaniye n'iki. Ugatangira kuba interested, bizagufasha kuba interested kuri ibyo bintu, ugatangira kubikunda, ugasoma umunsi ku munsi Bibiliya, ariko kandi ugasobanuza n'abandi, ugasenga ya ngingo ya mbere twabonye, ugasenga usaba umwuka w'Imana kugira ngo arusheho kugwishura, arusheho kukumenyesha ibyo urimo urasoma. Nakabuza uzakunda Bibiliya, uzarushaho kureka kuyisomerwa, ahubwo utangire kurushaho kuyikunda no kuyisomera. Kandi numara gukunda Bibiliya, uzumva nta kindi gitabo kiryoshye nkacyo. Benshi dutunze Bibiliya turazifite, ariko ntabwo dukunda kuzisoma. Nshuti yanjye,
no kugira ngo rero urusheho gutangira gukunda Bibiliya no kuyisoma. Nimba ari ikibazo cyangwa se icyifuzo ufite, watwandikira hasi ukatwandikira ubundi kuri izo nimero za telefone uri kubonaho, ukatwandikira tukaba twagufasha kuri byinshi bigiye bitandukanye. Kanda subscribe ku rubuga aho handitse akabuto k'umutuku cyangwa se hari handitse umutuku, kugira ngo ugire urushaho gukurikirana byinshi cyane bigiye bitandukanye tuzakomeza kugenda tukugezaho. Wakoze cyane, Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo.